hanyuma mvuye mu kipe gihugu bwa rugambo ruhamagawe wanaje muri 18 na match waraye kimwe minota 29 ni umuvuzi wasanze bimeze gute vestiaire yamaze gute vestiaire yamavuye cyambere narishimye nyine kuba narahamagawe muri equipe nationale ari gishimo cyane nyigeramo nyine vestiaire yamavuye ni ahantu abari sawa harimo abakinnyi bakuru bazi kuganiriza abakinnyi bazi kudushyira mesipuri nyine batubwira icyo dushaka tujya mu kibuga nyine tukumva ko dufite kuraje yo gukorera nyine ekipe nasiyonali nta byagutonze wenda byari wasanzemo ibyantonze nawe urabyumva kujya muri efekitifu utamenyeranye n'abantu kujya muri efekitifu utamenyeranye n'abantu utazi ngo uyu nguyu bose baba bakina mu makipe atandukanye tutamenyeranye nicyo kintu cyangoye kuyatambuka muri situwasiyo nari igezemo ariko uko iminsi yagiye izanye n'ibyo byakinnye usanga muri disiwiti hari abakinnyi b'abasanzwe bayikinamo bo bajya hanze ya 18 kwibona kuri uru rutonde wabyakira ute nta puresha byaguteye iyo nta puresha byanteye ahubwo byanteye kuraje mbona ko ibintu byose bishoboka guhita ntekereza ko n'ubutaha ubonye andi mahirwe ahubwo nakora cyane kugira ngo ntaza muri disiwiti ahubwo nze muri polisi ukigera muri polisi twabona ukina ku mpande karindwi cumi na rimwe ariko muri ino minsi bari gushyira ku icumi cyangwa se ugakina ku icyenda ni imyanya n'ubundi wari usanzwe wisangamo na kera urimo sanirayizi cyangwa n'ubundi mbere nakinaga ku icyenda kubera ko ngewe ni perezida umwanya wose wakiramo nakira yaba karindwi yaba icyenda yaba icumi yaba cumi na rimwe hose nakira kumva ko ahantu hose umutoza yakwifuza ko ugina hose namukinira nta kibazo no gutakaza amanota abiri aperi yatsinze igihe icumi iyo siporo nayo igiye gushobora kugira amanota ntabwo ubona ko kuba mwunganye na basage musigaye wenda bazatwara imbaraga kuba mwafatara mu kigo imbere oya ntabwo dusigaye kuko dufitanye imace nabo tubatsinze urumva ko twabegera kandi birashoboka cyane kunganya n'ikipe mu gasoga izamutse ntabwo mwumva wenda ari igisebo kuri ubu cyangwa se ari ikintu kidasanzwe oya ntabwo ari igisebo kuko na leta baranganyije ntabwo turangana kandi imikino iracyahariho na n'andi makipe ashobora no gutsindwa ahubwo harebye nabi ndumva ko ntabwo ari igisebo twakoze ibishoboka nka ekipe kandi nta kipe iri mu cyiciro cya mbere yaba ari akana ubwo yagezemo ubikoreye nta gisebo kirimo